Nkubita ababosi imbwa zikamoka, nta giti nahanura amavoka. Diporome ntirasohoka, umuryango winjiye nawe usohoka. Kavu turatera ntiduterwa, izo disi murakirigita. Wariye ku mbuto zitaribwa, bwira abakozi babwire ko ari imbwa. Kutubare bona tugira kubunana inzazi kugurira mubimuka ndagusibiza, wanyubaza ibyo uba wigira. Uduyi we yarakaye mbaye kanya nguhaye ubu bugize Mbappe. Ntabwo mibaye isi bambike iyo tara, nutaha mu rugo uyibike. Muhibera icyo cyana cya nyina, igiceri cyubitse tukereka inyinya. Afite ikiburi tumusiga ihina mubona Kongo no kumu Wanjye imbuto z'amaganje ziraturagurika, twe ntitujya turyama turacuragura fam. Iyo unzanyeho ubutani ngenda kubahuka sana, ndiyumva ndi up kandi sinapfa kugaruka down. Iniga ziranyataka nkavunagura imbwa, mvana Glock muri warubya nkamenagura impanga. Since COVID turi broke, inzara itera buri mwaka, migi coffee buri season, life ihenda kurusha. Ndi kuri speed sinkibara uko ntera buri ba, inzoka nyinshi ziri after me, ngenda nguruka. Future nziza iri aya majizi ndeba ari gukina.